nzagukumbura ni inkuru y'urukundo rwa Kamanzi n'umukobwa wari mwize bihebuje witwa Mutoni agace kacyenda umunsi wakurikiyeho mu ishuri bagombaga kwigamo haramutse inkuru ya Kalisa na Mutoni yaba Mutoni cyangwa Kalisa nta n'umwe utaratunguwe n'uburyo bagenzi babo babikabirije cyane kurenza urugero mbere yo gutangira amasomo Mutoni yabanje kujya kureba Kalisa aho yarari kunywera icyayi gusaba sakirana nawe avuyeyo batangiye amasomo nkaho batigeze bamenyana ariko ntacyo byatanze kuko ahubwo byakomezaga guteza umurinda babashinjaga gukundana mu ibanga ku rundi ruhande ariko Kalisa yari umusore wari ukunzwe n'abakobwa benshi biganaga ariko bose bakamutinya kuko bari bazi ko yafashwe gusa Mutoni nawe bikabuko kuko buri wese watekerezaga kuba yagira icyo amuvugisha yacikaga intege bitewe n'ibyo benshi babaga bamuvugaho we na Kalisa igihembwe cya mbere cyari kigufi cyane kuko bari baraje kwiga bakererewe ku buryo mu byumweru bitanu gusa bari bageze mu bizamini babikoze icyumweru cyose ariko byagiye kurangira nta nkuru nyumva akadomorwa munsi bakoze ikizamini cya nyuma nibwo Manzi wigaga mu wa gatandatu anakina basket yaje kureba Mutoni amubwira ko amushaka nibava kurya nijoro Mutoni yabuze uko amuhakanira cyane ko bwari ubwa mbere amuvugishije nuko yisanga nta yandi mahitamo asigaranye yagiye aho yararaga nuko nawe aritunganya neza ngo aze kubanana na Manzi usa neza mu gihe ategereje ko bavuze inzogera ngo bajye kurya yararimo yibaza ku mpamvu yatumye Manzi amutumaho yatekereje byinshi ariko byose akabona igisubizo kimwe arashaka kontereta hashize akanya bavugisha inzogera yarangaga ko bagomba kujya kurya nuko nawe ajyana n'abandi yararyaga ntibimanuke kuko yumvaga afite amashyushyu menshi cyane akimara kurya yafashe inzira yerekeza ku ishuri yigagamo ngo abariho amutegerereza ariko ahubwo atungurwa no kuhamusanga yaramusuhuje nuko amufata akaboko amujyana ku kibuga cy'umupira ahari intebe z'abafana ngo bariho baganirira ukwezi kwaragaragaraga uko kwakabaye rwagati mu magana y'inyenyeri kwamurikaga isura ya Mutoni maze Manzi akabona neza ko atataye umwanya avugisha umukobwa mwiza nk'uwo Mutoni ariko nawe yakubitaga akajisho ku misaya ya Manzi n'ubwanwa buconze neza akagira ati hahirwa umutima wawe uzakunda bwamaze akanya ntawe uvugisha undi ariko Manzi afata iya mbere aramubwira ati nitwa Manzi Samuel nyumva akadomorwa kimihurura niga mu wa gatandatu imibare n'ubugenge Mutoni we wari wibereye mu yindi si yagaruwe n'uko abonye Manzi amureba cyane kuko atarimo aramuvugisha nuko aramubwira ati unyihanganire rwose ariko nanjye nitwa Mutoni Eme dutuye Kimisagara niga mu wa kane imibare n'ubugenge bakomeje kuganira bahuje urugwiro ari nako banyuzamo bagatera urwenya ariko badakabije bamaze akanya bicaye aho Mutoni agiye kumva yumva Manzi amukoze ku matako yabuze uko yamubuza ugatangira gushaka impamvu yo kuva aho ngaho bitaragera kure yaramaze kubona impamvu agiye kumubwira akaboneraho kumwiseguraho akagenda abona itoroshi bamuretseho nyumva akadomorwa ntukicu nirungu tubibutse ko mu gihe inkuru iramutse gucitse ushobora kujya kuri YouTube channel yacu yitwa nyumva hanyuma warangiza ugakora subscribe